Ndabasuje kandi mbifuriza ibihe byiza bakunze b'Ishangi Radio TV ndetse namwe mwese mudukurikirana kuri website yacu yitwa ishangi.rwa ndetse n'abantu mwese muri hirya no hino mu mpande zose z'isi. Njyewe rero ngarutse mu makuru yacu aba ari kugenda avugwa hirya no hino, ndi Clement Kwizera. Uyu munsi Ishangi Radio TV yasuye umusore wakuze ari imfubyi atagira ababyeyi bombi, agira byinshi cyane aganira n'Ishangi Radio TV. Wibwire abagukurikiye. Mukeshimana Jacques, tugusanze hano mu rugo, dusanze nkaho ukibyuka. Turi mu gihe cyo kugenda tubaza urubyiruko ibibazo bigiye bitandukanye ku kibazo kijyanye no kwirinda sida. Ese ni ibintu wumva gute cyangwa se wumva ari ibintu bikwiriye, ubyumva ute muri rusange? Njyewe numva kwirinda sida ari ibintu byiza cyane, ariko kubera ko ndakunda kugenda mu bakobwa cyane, ndabasha kujya kwipimisha kumenya uburyo mpagaze, ariko ndi kubitegura. Wumva ko ikibazo kiba gihari wenda kugira ngo abantu babe bakandura sida ari ikihe muri rusange? Kwandura sida bavuga ko hari oya, wowe ubyumva ute na pano ko bavuga? Ko mbyumva ni ukuryamana n'umuntu mugakorana imibonano mpuzabitsina idakingiye, mudakoresheje agakingirizo, cyangwa umuntu yakoresha urwembe akikomeretsa nawe ukarukoresha nyuma y'iminota 5 arukoresheje, nawe icyo gihe nawe ushobora kwandura. Hari amakuru ari kuvugwa cyane, wenda reka tugaruke cyane wenda nko mu karere ka Nyagatare twaganirije urubyiruko rutubwira ko wenda abantu benshi cyangwa se urubyiruko rutitabira kuba rwakoresha wenda agakingirizo mu gihe wenda bibaye ngombwa ko bakora imibonano mpuzabitsina. Wowe uri urubyiruko rufite imyaka ingahe, cyangwa se muri make ni ibintu wowe ufata gute? Wumva wenda iterambere ry'urwo rubyiruko rwo mu karere ka Nyagatare wowe urabyumva ute? Njyewe ku imyaka yanjye mfite imyaka 22, ariko ndi gusatira 23. Uko mbyumva numva urwo rubyiruko rwo muri Nyagatare rushobora kwirinda sida kugira ngo rugere ku iterambere rirambye, kuko n'umuyobozi w'igihugu cyacu ahora bidushishikariza ngo tuve mu bintu by'imibonano mpuzabitsina, ahubwo turebe uburyo twakwihangira imirimo. Ibyo bintu bikadufasha rero mu iterambere no kubaka. Ubu kuri ubu ngubu nk'umwana ufite cyangwa se wenda nk'urubyiruko cyangwa se umusore ufite imyaka 23 cyangwa se uri kuyegereza, ni iki wakoze wenda cyaguteje nk'imbere, wakoze mu myaka yawe 23 yose ishize? Iki nakoze kijyanye n'iki? Kijyanye no kwiteza imbere. Ubu ngubu ntago ndatera imbere cyane, yego, ariko nabashije kwikurira umuriro kuko nasigaye ndi imfubyi. Ikindi nk'ubu ngubu mfite konte iriho wenda nk'ibihumbi 100 cyangwa 200. Ibyo nibyo nabashije gukora muri iyo myaka 23. Ubu tuvugana uri imfubyi. Wabaye imfubyi ufite imyaka ingahe? Bambwira ko nabaye imfubyi. Nta nubwo uzi umubyeyi? Ni imfubyi yenda ku mubyeyi umwe cyangwa se ababyeyi bombi? Hano si wenda ukaba habana nande? Bana n'umubyeyi tudafite icyo dupfana. Umubyeyi nyene wari uri no inzu bayimwirukanyemo, mbasha kumucumbikira. Uramucumbikira? Uwo mubyeyi we se wenda ari hehe, wabayeho ate? Ese uyu munsi aracyari hano cyangwa se wenda yaragiye? Aracyari hano, ahubwo nuko aba yagiye mu karaka hirya no hino nyene kugira ngo tubashe kubaho. We yavukaga hehe? We avuka mu nce ziri haruguru za Runyanzovu mu karere ka Rusizi. So uyu munsi rero wenda wowe ni nk'iki wumva wabwira wenda abantu bakifata muri iyo system wenda yo kumva ko ngo ntacyo bashoboye, ngo ntacyo bakigezaho, ugira nk'inama wahereza urwo rubyiruko? Ubundi twongere wenda tugaruke mukandaza kongera ngaruke wenda se nimba wenda warabashije kuba wakiga, ese wize gute? Ni ibintu wenda biba bigoranye cyane kuba wakiga udafite umuntu n'umwe ukumenyera minesi cyangwa se minerivare. So wenda gira icyo ubanza kubwira urubyiruko kugira ngo dukomeze n'ikiganiro cyacu. Icyo nababwira urwo rubyiruko, nk'abantu bari mu kigero kimwe nanjye, yego, bagomba gukora bakavana amaboko mu mufuka,
ntibategereze akimuhana kuko ngo kajya kaza imvura ihise, ahubwo bagakura amaboko mu mufuka bagakora bakaziteza imbere mu gihe kiri imbere nabo bakagira aho bagera. Tushaka rero watubwiye ko uri umwana w'imfubyi ku babyeyi bombi. Ese wenda biba bigoye cyane cyangwa se kumvisha umuntu ko uri imfubyi ukaba wenda hari aho ugeze uyu munsi, wize gute? Ko amakuru mfite ko ushobora kuba warangije amashuri yisumbuye, wize gute? narize, natangiye primaire ndiga, nari nkiri kumwe na sogokuru naza kwitaba Imana muri 2017. 2017 mbagiye mu wa mbere secondaire. Yego. Nabwo nyine nibwo yaje kwitaba Imana. Icyo gihe nari ngiye muri secondaire mu wa mbere, ndakomeza ndiga, umugira neza aramfasha, akajya nyishyurira ishuri. Na n'uyu munsi ndamushimira kuko niwe utumye. Ari ibanga wenda uwo mugira neza ku ISHANGI radio wamutubwira? Ni umubyeyi nkunda cyane, bamwita Josephine, bakunda kumwita mu mapasi. So rero ni umuntu wabashije kuba wagufasha wenda, ese wenda yagufashije biciye mu zihe nzira? Kuko usanga kugira ngo umuntu w'ino minsi wenda nkurikije amakuru ahari, umuntu asigaye afasha undi kubera ikintu wenda mukenewe cyane. Ubona wenda wowe yaragufashije mu ruhe rwego, cyangwa se ubona nta zindi nyungu agukeneyeho zindi wenda ku giti cyiwe? Ubona ari ugushaka ko wenda watera imbere? Mwakoze. Uko ngiye nabibonye, kuko yanyigishije muri primaire, yanyigishije kuva mu wa 3 kujya mu wa 6 primaire. Ni umwarimu? Yego, umwarimu. Abona nyine mfite ubwenge cyangwa ubumenyi muri rusange. Yego. Nyuma abona ko nicaye hano mu rugo, aravuga ati uriya mwana ukuntu yarazi ubumenyi, yarafite ubumenyi bwinshi, ntabwo nakwemera ko yicara mu rugo. Nibwo yaje arandeba anjyana mu ishuri. Mbona rero nta zindi nyungu ankurikiranyeho kereka kuzamushimisha nyine mu gihe kiri imbere tu. Ubu uyu munsi nk'umusore wenda urangije amashuri yiwe yisumbuye, niki uri guteganyiriza ubuzima bwawe bw'ahazaza? Ubuzima bwanjye ndabuteganyiriza ibintu byinshi cyane, kuko nteganya ko mu gihe ntarabona akazi, hari igihe nzaba ndi kwihangira imirimo. Hari utuntu twinshi ngiye kujya kwiga mu bijyanye nyine na business. Yego. Nibyo ngiye kuzakomerezamo mu gihe wenda ntarabona ubushobozi bwo kujya kwiga kaminuza. Nibyo nzaba ndimo muri iyo minsi. Dukomeza twibutsa abantu mwese ko ugannye ISHANGI Company Limited, hari imishinga myinshi cyane wakiga ukagera ku mafaranga, cyangwa se ukaba washyika ku nzozi zawe, yaba ibijyanye no gukora amasavo cyangwa se amasabune, yaba liquide ndetse n'isabune ifatanye cyangwa se isabune ikomeye. Rero tubafite ibintu byinshi cyane bigiye bitandukanye ku bantu mushaka kwiga multimedia, cyangwa se ibijyanye no gufotora ndetse no kweditinga, ko watunganya amashusho ndetse n'amafoto, byose tureba korera 5 kuri Kagenzi kako. Tubafitiye kandi no kubigira imishinga, kandi ni ku giciro gito cyane. Jacques rero nawe tukubwira ati rwose ISHANGI Company Limited ihawe ikaze muri kugira ngo wenda uba wakora business yawe. So rero iyo bavuze ISHANGI Company Limited cyangwa se ISHANGI TV cyangwa se ISHANGI Radio, ni ikinyamakuru cyangwa se ni company wumva gute? Iyo ISHANGI TV cyangwa ISHANGI Radio, yo buryo nyumva, numva ko ari televiziyo cyangwa radio igira company ikora ibintu bijyanye n'imiti bya gakondo, igakora ibijyanye na multimedia, igakora ikigisha abantu uburyo bakora business, yego, bakagera ku iterambere rirambye. Ku iterambere rirambye. Niko byumva. So rero uko byumva ni nako biri. Nkomeza rero mbibutse wowe utarakora subscribe ku mashini yacu agiye atandukanye, wowe utarajya ku ishangi.rw ngo urebe ibintu bihabera, genda ujye muri Google wandike ishangi.rw, ubundi amakuru yacu ndetse n'ibiganiro byacu bijye bigushyikaho 5 kuri Kagenzi kako, cyane ko tuba tubafitiye update news buri munsi rwose isaha ku isaha. Tuba tufitiye amakuru aba ahari 5 kuri Kagenzi kako. Rero uyu munsi turi kumwe n'umusore twa Jacques, n'umusore w'imfubyi ariko abashije kuba yakiga amashuri yiwe akiteza imbere. Uyu munsi akaba rwose ari ahantu wenda ntago twavuga ngo na ahantu hashimishije cyane, ariko
ntacyo hatwaye kuko still uracyariho. Ameza mbwira abantu rero ko turi mu mpera z'umwaka, yaba ibijyanye no kwamamaza ibiciro twabihananuye twabikubise hasi. Jacques rero naribagirwa, wenda ibintu byo kurya biri mu bintu bigoranye. Wambwiye ko hano haba undi mubyeyi, nubwo wenda tutagize amahirwe yo kuhamusanga, ariko nta kibazo, wenda tugaruka tuzamusanga. Uwo mubyeyi niwe wenda uhahira urugo, ni wowe uhahira urugo, ese bicomuze process muri make y'ubundi tubwire. uwo mubyeyi iyo yabonye akaraka niwe uhahira urugo, nanjye nagira umuntu mutuha nk'igihumbi cyangwa bibiri, nanjye kumusapotinga. So rero nanjye nk'umunyamakuru w'Ishangi TV ndetse n'Ishangi Radio muri rusange, niyemeje ibihumbi 15 kabisa uyu munsi rwose ndayaguha pe. Njyewe ndaza kuva hano nyaguhaze kunyibutsa. So rero twikomereze n'ikiganiro cyacu, wenda se mu bijyanye wenda n'inyubako, kuvugurura inyubako, ibintu bibazo byinshi mfite bara, kuko umwana ukiri muto ya nkawe wenda usoje no kwiga vuba aha ngaha, biragoye kuba warakuze wenda utazi ababyeyi n'imibereho bigoye cyane cyane. So wenda ibijyanye no kuvugurira inzu se, bijyanye wenda n'amasambu, hari amasambu wenda ababyeyi baba baragusigiye se? uko gutyo uri kuhabona ni uko bahasize, ariko hari akandi gasambu duhingamo imyumbati, niko tubasha guhingamo nyine kugira ngo tuzabone icyo tuzarya mu minsi iri imbere, kugira ngo muzabone wenda ikintu muzarya mu minsi iri imbere. Okay, tugaruke wenda ku gace k'umubyeyi uri hano. Umubyeyi uri hano wenda we hari umwana afite, cyangwa n'umubyeyi muri rusange afite umwana? afite umwana yari yabyariye iwabo. Yari yabyariye iwabo. None se ubwo wenda njye ntago ndi kubyumvisha ukuntu umuntu yaje utamuzi ukamwakira akaba arinjiye, ntuzi ngo uri kubyibaza, ariko twari tuziranye aho yari acumbitse, twajyagayo tugasabana, sogokuru nyine akihaba akiriho, yego, yari acumbitse aha hirya inyuma y'urugo rwacu. Hanyuma inzu babuze amafaranga yo gukodesha, nyir'inzu abapuriyave irashira, ahubwo ati aho kugira ngo mugumye musembera, kubera ko twari tumaze kumenyerana. Yego, ni yarakodesheje kuri iyo nzu natambutseho. Yego. Ati dusigaye n'ubundi hano ndi njyenyine, waza tukaba tubanye, nuko nguko yaje. So wenda nta wundi muvandimwe se ugira wenda utari uwo nguwo, hari wenda umuvandimwe wenda suppose nko mu nda se muvukana ku babyeyi? Tuvukana ku babyeyi. Mwavukanye ku babyeyi? Mvuka njyenyine. Uvuka wenyine? Pole sana bro. Gusa nyine byose birashoboka, kandi uri n'umugabo burya, nabibonye man, nabibonye uri umugabo, kandi uranashoboye to. Reka tugushimire cyane, dushimire n'abantu mwese mwari mudukurikiye cyane mukurikiranye kino kiganiro, ndetse mwifuriza umwaka mushya muhire, kandi mbwira abantu mwese please my friends, mufasha abantu, kandi burya ntukavuge ngo nta kintu wafasha umuntu. Niba uriho wenda uhumeka, ufite wenda chance yo kuba wenda warabonye ababyeyi bawe bombi bakagufasha muri buri kimwe cyose kugira ngo utere imbere, hari abandi bana bari hanze aha ngaha bipapa bakimama. Friends rero reka dufashe aba bana b'u Rwanda natwe ubwacu, kandi Imana izabidehera umugisha. Jacques rero reka Ishangi Radio ndetse n'Ishangi TV bagushimire cyane. Murakoze cyane namwe. Yes, tubabwire rero gukurikirana gahunda zacu zose ku ishangi.rwa, ni website yacu dufite.